Nawe. Ego muvandi. Nawe uje untungura rega. Barahari n'ubundi. Niko mbese wahageze ryari? Naje kare kuko numvaga ubundi nta telefone ngira. Dukomeze. Nari kuguhamagara ngo ngire tujye gusenga. Ma ibyaha. Ibyanjye birandemereye, mana we. Nanjye nuko, ariko ibi Ubundi nimugoroba narose ndi mu mwuka we. Ibyo bintu byambaye ejo bundi. Yesu andi imbere. Yesu se ni umunyabyaha bakora? Yesu yaramubonye imbere nk'uko nguko uhagaze. Yarandiho imbere turi kuganira, amubwira ati: "Se buriya Yesu, kuki wagiye mu ijuru nta n'umwana udusigiye, nta mwuzukuru, ntaki?" Nabimubajije ibyo bintu. Yesu uramubonye neza? Jye Yesu twa Asate. Birumvikana, Yesu nyine yarakubitaga n'umweru, ariko nkahita nibaza nkawe w'umunyafurika, baravuga ngo nyine ngo Yesu ngo turi abana, Mama ngo turi ya. abana b'Imana. Game over. Iki gihe Oya, Yesu ariko n'ahantu Umunyarwanda baravuga ngo Yesu yaragiye, ngo ariko azagaruka. Game. Azagaruka nk'umujura. Si ari umuzungu se? Azagaruka asa nabi. No, nanjye nyine nkibaza ni gute ari umuzungu ukaba usuryo? Nyine. Icyo kintu ndi kukibaza. Imana yabikoze ibizi. Biriyahura, iwanyu bariyahuye se? Nari nzi Imana yari izi yuko n'ubundi garuka asa nanjye. Ahubwo iki kintu ndi ise nyitekerezaho, wowe ushobora kuba uri umwana wa Satani. Ari agakobwa. Uri umwana wa bariya. Satani, kuko imico, isura, imikorere, uri umwana wa Satani. Ahubwo njyewe ikintu Ariko nakora rero aho ngaho Mama twatangiye yangu. tuvuga neza, ariko Game ugeze ku over. by'abazimu na Satani, njye ntabwo mbikunda. Ariko niba ubonye ko ari ukuri, niba ubonye ko ari ukuri, byakire. Ubundi wajuriye. Ngaho se shangaburira ntariye se? Niyo mpamvu mubwira uti rero mabuja namusabye agahushya, mubwira Ari agakunda amabere ngiye yanjye. gusenga, ariko ndiyiriza. Ako gira wambara ingofero, urasa nabi. Mu gitondo. Ako. Mu gitondo nariye, nariye ibirayi, kandi urabizi ko ibirayi bikomeza. Nakitunatuna, nkitunatuna, nkagubita ikigumi, ukongera kumenyera umbwira ngo ngende umwana wa Satani. Ni ukuvuga ko washakaga kunkubita? Njyewe? Ibyo bintu byose wavugaga. Njyewe uranzi? Nuko tugiye gusenga, tugiye no kwihana ibyaha, ariko Sha, njye ndamutse benshi njyewe Bande yitwa nde? Ushobora kutwibutsaho gato cyane cyane iriya filozofiya. Ako sha. Urumva, tugenda tujye gusenga. Ubona ufite utwanwa ukagira ngo njye sinzatuzana, naratwogoshe. Tugende. Tugende tujye kwicuza ibi byaha. Byatumuka, tugende. Twakabije. Nzajya mu ijuru, haleluya, Mana Yesu we, tuzajya tumva ameze neza. Hari ikintu twibagiwe hano: ni mu barokore, ni mu bagatolika, ni mu bisilamu? Ahantu hose, idini ryose, bose basenga Imana imwe. N'Imana irahagera. Ahubwo se nareba nabyo kujyamo hariya. Ako se kumwe kujya mu kigo, padiri natuturiza, ndi kubona hari umusaraba. Ashobora kuvuga ngo ntiduture. Ndi kumva twabikorera kuko nta n'ikintu dufite. Kandi njye nta Twagiye twicuza ibyaha. Amafaranga bari kuyimumerera. Tangira wicuze rero. Yumvishe umupasiteri wacu wo mu cyaro, iyo yazaga gutuburira mama, yamubwiraga ati: "Ibyaha byawe, upfukamye mugenzi wawe, ushyireho ikiganza nawe, bigende uko byakagenze." Abapasiteri iwanyu. Mama yangu. Game over. Nta hantu hose abapasiteri babaye bakanyamaswa. Ubwo rero nanjye nzaba pasiteri, ubundi waze tukabipanga, tukazaba abapasiteri, tukazajya. Tuzi uko twayarya, twari twibagiwe ikintu twaje gukora hano. Ahubwo uri Turi kongera ibyaha. Muravuga ibyaha. Nyamuneka pfukama mbanze ngusengere, ni wowe ibintu byose uba ubinzanye. Oya, ni wowe Pfukama ubitera. mbanze nkwate. Ibyaha ni ibyaha, ariko se we wabanje ubundi. Ari agakunda amabere yanjye. Banza, banza. Reka mbanze kugira Imana izantore. Nawe wanzanye hano hose. Mama yangu. Game over. Uko Mana Yesu. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Ibyaha byanjye. Game ishaisha hii. Mana, Mana, Mana. Wahungurutse ngo mabuja. Wibuke Imwe mbi rebera noneho ndagapfa iki gihe. Nawe rero njyewe nabonye ikariso gusa. Ndacyakora ibyaha. Njyewe. Ibintu twihane rwose, amakare nkanjye narayibonye, nuko nari nakubwiye tugomeze twatura ariko tunihane. Mana Data wa twese, Nyagasani Yesu. Mana. Ariko we Ushobora muri kutwibutsaho sanse gato cyane cyane y'abantu iriya filozofiya. dukwiye kuba turi kugenda nk'abakatolika mu Nyagasani Yezu Ku izina ry'Imana, urumva ngiye nsigaye mvuga na padiri. Mama. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nyagasani. Yesu. Muri abasazi, muri abasazi. Sekabo. Amen. Kuva ryari warasaze? Nyine urumva twaje gusenga. Urabazi. N'icyuma wakiretse se? Abo bantu urabazi. Ibyaha twaje kwiyatura. Na dondo umwongo waziretse se? Nguko urwatera rero. Oya, ako kantu tube tukaretse. Ese, abagore babiri bose uvuye pevera. Kwakinaragesa utoka satani. Haleluya, naje kwihana ibyaha. Yesu, oya, hagarara ihane. Mama yangu. Game over. Mutinjiye no muri shapeli. Kwenye uwanja wake Cyangwa mwaje kaingia kureba mwe? sasa. Mbese Imana ahantu hose si hagera, siko Mwaje kureba mwibase? Kamera. Niba mwaje gusenga musa ngo mugiye mu kiliziya. Ntabwo Imana ireba ngo uko wambaye, niyo mpamvu mutajya mujya gusenga. Mumeze mutya ngo mugiye mu kiliziya. Oya, rwose ntabwo twiyitura rengana, twaje kwiha itabi ndarinywa. Do, dore uburyo inda ziri gutondagira, do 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 do, inda ziri kumutondagiraho. Kandi turi gusenga, turi abana b'Imana, turi imbere y'Imana. Kandi muri gukora ibyaha, muri gukora ibyaha, Yesu azabibabaza. Mubatagira bo mwe. Mbese patoro. Kabo. Nyine mugiye mu kiliziya. Kandi Yesu azabibabaza mabuja. Murajya mu kiliziya musa. Urumva ikintu boss avuze, yanshatse arambura ngo nzane amakazi, unzana gusenga wowe ndagukubye, siko uvuze boss? Reka mbabwire. Ndabakubita. None na Mwaje kureba mwe. Ubwo nta telefone abana mwatwaye. Biranashoboka ko baje gusenga. Kugira ngo barebe abantu Twaje gusenga, bari gusenga. Mabuja, ubundi N'abo wowe. bo Yesu yapfiriye nabo barimo, ariko si uko mwari kwitwara. Mbese Mujye twitwaye imbere, mujye mu rusengero. None se ahantu hose Imana si yageze, siko bavuga? Bababwiye se ko muza mugapfukama imbere? Muri make Bababwiye ko tubareke muza bajye mu kiliziya bameze. Basa gutya. Ntacyo Do bitwaye. dore inda, dore inda, do do. Burya ntacyo bitwaye, n'aba Yesu yarabapfiriye. Ziratonyura. Tureka rwose. Wowe uri kuvuga ibintu. Oya. Mabuja we yambaye n'isabune. Umva Oya, kasi Imana. Namwe Yesu yarabapfiriye, kandi Yesu yaje mu isi kubera ibyaha Haleluya. byanyu. Mujye gusenga. Ariko Muri make. namwe nsanze Ushatse kuvuga mufite ngo ikibazo. tubareke bajye mu Namwe mufite kiliziya ikibazo. bameze batya. Aba basazi. Bose reka tujye mu rusengero. Aba basazi. Haleluya, ubundi Aba basazi niba muje kubwira. Haleluya. Ikintu tutari twakoze ni uko tutagiye gusenga. Bashobora gufatirwamo bikoroha, ari abadayimoni. Ni abasazi. Yego, tugende. Mugende. Ntimwinjiremo. Murakoze cyane. Aba mwiba. Oya. Aba bazimu mbese ni abasengeri. Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha hii, maana soko.